Cyararo byose ujya kwahira. Se ko nari nzi ko ugiye kumfasha kwasa inkwi? Ese yanyanzuriye he? Ko nari nzi ko ugiye kumfasha kwasa inkwi? Ugufasha kwasa inkwi? Eh. Ese kwasa inkwi byaba biri muri gahunda zanjye? Ariko reka nirukanke nahira icyarire vuba, nta kibazo, ndahita nza nzi kwasa inkwi. Kandi akajumba ariko maye kararyoshye. Ujye kwasa inkwi se none uzamugenga we. Sawa, nanjye kaze ujye kwasa muri iryo shyamba ryaho hepfo. Ndi kubona izi nkwi nazo nzanye tutateka bino bishyimbo ukuntu ari ibigugu. Uyu muntu ararya ngo nzabyibuha, ha? Aho nabyibuha, aha niba hari ku kazuba n'ubu bunyobwa nabwo. Ah! Biriya bishyimbo by'ibigugu nabyo bizansigamo imvune. Ibijumba by'iki gihe nabyo ntibikera kuba ari imigozi mibi duhinga. Yewe, yego ko uriya mugabo noneho. Yego Gasasira we. Komera cyane. Zikwemenya ko iyo duhura mazanye kuri kagwa kwa vunuye. Mwavunuye? Nanjye kari mu kanya. Urabona turazamukana, banza unsome. Mwitambaguriza ubwatsi. Mwitambaguriza ubwatsi. Ngo mwavunuye. Cyane da. Ko babwitayeho dore ko rukumbi. Ari kumwe na wa muramu we da. Mukamfizi. Mukamfizi. Mukamfizi, uriya mugore wa muwe Mukamfizi aragafizi iwa. Nawe ni nyoko, ntukamuvuge nabi. Buriya ndamwanga. Wanga mukaka cyane. Nta kundi nyese. Wabigenza ari ukuntu mbona ariko afitanye agafungo na Vestine wanjye hariya. Mushiki wanjye. Byihorere, byihorere. Amanywa n'igitondo usanga imirimo atarayikora yagiye kureba Mukamfizi. Noneho Mukamfizi we yaje ari mu rugo. Cya kigabo cye kuntu kiza kumutuka. Cyaswa nicyo ndi kuvuga. Buriya papa ni intare. Nicyo buriya mukundira. Karya tonoma nkabyumva ndi mu rugo nkumirwa. Mukamfizi ariko yaragowe. Oya, ntabwo yagoye papa, buriya ari Se buriya barararana. Uzi ukuntu akora umusaza. Ahubwo se umaze gukura bumviriza akora iki? Hari amakuru utampaye nawe da. Amakuru se hano turi inshuti. Kuva ryari nahindutse ra? Narumvishe ngo wahire gake y'ubu bwatsi n'ubwanjye. Nta kibazo, humura nje. Nari navuye na nazi zawe mutumba. Nanjye nayanjye ngomba kwiyitaho. Bakaza. Nkareba ko yama amata muri uku kwezi. Oya, ahubwo niyo uzatanga kwa none. Kwande. Kuri ka gakobwa numvishe musige mushidikanya. Josephine. Umukobwa ndamukunda. Ariko nawe ubona ukuntu ari mwiza. Gusa nyine usibye ko afite amaguru atari meza. Guraje. Ariko nanjye ndamukunda. Ugira ibigoramye imihoro ikaraka. Nanjye ari umuntu nkunda rero kamukubwira. Umuntu ukunda. Meza nkuru se. Buriya mushiki wawe. Ugize ngo? Vestina muhurira he? Ko nta na rimwe nena. Mushiki wanjye rero umwitondere. Uriya ninjye ugomba kumutanga. Rero nta muhungu ugomba kuza kwinjira hariya mu rugo uko yishakiye. Niyo mpamvu Byo nyine na mukecuru abimenye. Niyo mpamvu nyine mba mbikubwiye. Umuntu w'inshuti yanjye dusangira, twamwe dusangira. Ceceka wivuga mushiki wanjye. Uriya n'uwanjye mufiteho uburenganzira 100%. Ngomba kumutanga cyangwa nkabyihorera. Hari iki? Ukunda wivugishwa ngo ukunda mushiki wanjye. Utangiye kurakara kandi twari dutangiye neza. Gezaho. Ese we ko ukunda Yosefine? Yosefine se birakureba. Birakureba. Wowe ko umukunda. Genda mukunda. Ni uw'iwanyu se. None se umusaza we, umusaza Ni uwo kwa umusaza twese. ajya kubwira ibyo se. Amahamwe. Uriya Yosefine ari utuntu tw'udusano dufitanye nuko utabizi. Ibijumba by'inaha nabyo ntabwo bikera pe, niba ari imigozi duhinga, ahubwo imigozi ndayitera hera ko bwamaze kugororwa. Nkaba ngiye gutekera uriya mugabo usanzwe atarajya ku gasantere akiri mu rugo, ko mbona nta mahoro mu rugo. Ndabona rero Zeda. Harya ngo ukunda mushiki wanjye. Cyane. Ngaho nyaherera nyine ubu bwatsi nitahira usigara uri kwaki. Yego. Mushiki wanjye umukunda mwiki ko banyo. Mushiki wanjye. Have. Ariko mushiki wanjye. Have. Kuri mushiki wanjye. Murapiki. Kuri mushiki wanjye. Have. Nawe reka. Oya mwirwana. Oya have. Yiyenza kuri mushiki wanjye. Murapiki. No murese. Murapiki. Have. Sha ugize amahirwe baducishije. Numvise ndapfiriye ndi mu rugo, numva muri kugenda mufatana abantu b'abasore nkamwe. Niko mutazasebya ababyeyi. Mutazasebya ababyeyi ni muhabe. Mushiki wanjye ubundi bumubaze. Ariko Veda Mwahira ubwatsi Oya, mureke ariko gupfa Veda njye nuko nkoroheye. Ndabibwira kaka ariko. Veda nuko nkoroheye. Nawe koko Urabizi imbaraga nawe koko have. Imbaraga njye nagukubita ikofi rimwe ugahita nicyo kibazo. Ninka umva mbabwire. Ninka ntizikirwana mwebwe murarwana. Muramugiriye. Ongera kuri mushiki wanjye. Izamukire sha izamukire. Izamukire. Mugiriye umwe. Ninka ntizikirwana ntimukarwane Imbaraga murarwana. ngira ntuzi. Imbaraga ngira ntuzi. Murarwana mupfa ubwatsi. Burandamworoheye. Abantu b'abasore. Burandamworoheye kuko nzaba muramu. Fata ubwatsi mujyana ubwatsi. Ntimukarwane. Reka. Nzagukubita wakashwiga. Gagenda uzamwirongorere. Izamukire sha izamukire. Uzamwirongorere mushiki wawe wanga guhereza. Oya. Uzamwirongorere sha. Ntimukarwane mupfa ubwatsi. Abantu b'abagabo. Nukuje. Oya ntimukarwane. Nukuje mba mwe. Ntabwo ibyo bikigezweho n'inka ntizikirwana. Mwumvise ndi hariya epfo mu kabande mu mateke. Numva mwafatanye Batwumva. abantu b'abagabo. Yego sasira imbaraga ngira nahita mwica. Oya ntimukarwane. Umwishe bagufunga ntimukarwane. Ntimukarwane. Ngaho ufata ubwatsi uzamuke. Nanjye ndi kubagara amateke hano hepfo. Nawe nta kibazo. Wafata ubwatsi uzamuke. Rwose se nta nabujyanye. Zamuka ugenda nawe ugere mu rugo. Nta soni. Kanze nahira utundi nyine duke ndebe ko nabona ubwo ncyura. Akiri mu rugo ko mbona nta mahoro mu rugo. Uri kugira ibijumba. Ariko se mbabara umbwire. Kugeza na n'ubu nubwo bwatsi wahiye. Siko bwabuze nanjye mbizire. Reka nkubwire. Ibirunge bya so wariye. Uragera mu rugo ari ubwo bwatsi ujyanye arakumerera nabi. Ihorere sha muvuna amatongo agiye kuzana ubwatsi niba yagiye muri Kongo niba yagiye i Burundi. Arambona ariko. Arambona. Uyu munsi ndashaka kwerekana ko ndi umugabo muri uru rugo ntari akagabo. Urugo ari urwanjye. Mbabarira ugenda ari ku muringoto. Urebe ukuntu wakataho urubingo wongerane n'ubwo bwatsi. Ubundi ujya kuvugana na se. None se iyo migozi nzayihinga ntabwo nkubwiye ngo uyishyire iriya ntaso n'ubundi bavuze ko uzajya kuyikonga uriya mukobwa ngo ni Vestine. Yanyemeye se. Ubwo azabikwemera ariko gusa ibirunge bye ntimuri bwumvikane. Reka nduce turiya tubingo nta kibazo. Ca ruriya rubingo wongera ariko n'ubundi so ehe ameze nabi. Nakunda ibiryo. Ubundi umuteko ntiwagwirira. Reka njyane ibyo. Nari navuze ko nimugoroba njya no gusarura turiya dukawa. Wabona n'ushaka ni agacuma karindwi umugabo. Karame. Ubu ni kangahe? Ubwatsi bwarabuze, bivuye ko turi ntuze koko. Ubwo nabona kugira ngo mbone, ntubona ko ari urubingo nazanye, nanagiye mu gishanga iri hepfo. Ariko reka nkubaze Gasasu, nkubakire umvire mu rugo, njye nkubakire ugende umvire mu rugo urongore, menye ko ngukingiye. Tekutura nta joro ntushyira hasi ushaka kunema. Se nibyo mvuze? Nibyo mvuze koko? Ako sha, ufite ikihe kibazo mu rugo? Njye nta kibazo mfite. Njye nkubakire ugende urongore umvire mu rugo. Bitwaye iki se? Wasorekaye. Kalise nabikubwiye mu gitondo ukambwira ngo uraza kubitekerezaho. Gasasira, Gasasira, urananiye. Nagera ko nuriya mugore utazi yajya n'iyava, murananiye, muruntesheje umutwe mu rugo rwanjye. Ntasomeje se? Gasomye impyisi. Ariko se papa, ni iki cyakurakaje ubundi ko nzi ko wita Ibirunge byanjye wabiriye nabiguhaye. Dore ukareba meze nk'icyugo kimanuka ku ishyamba rya Kaburanga. Nonse urya ibikonje kubera iki? Ntibagiye kukurungira ibindi mu kanya? Kuki uri warya ibintu Biri hehe? bikonje? Ubu inzara irimo iranyuma amara uko bihari. Nonse sinasize simbone iziko riri bigize. Ubu iyi jerekani irimo amazi. Reka mpite njyayo basi. Jya kuvoma nyine, nshaka kuyogera nkigira ku muhanda. Uretse nawe bazi nduhuke gake, natura umufuka w'ubwatsi ungana gutya. Sinkajya Nkahita nongera mvuga ngo nkagenda. uvuge. Sinkajya mvuga, fata ijerekani ku iriba. N'akajumba gahari ntaki. Genda cyane wazawe ryo kuvoma cyane. Uratambitse ibirenge. Ako shaka nkubwire, uratambika ibirenge, uratambika ibirenge cyane. Njyewe ngomba kwerekana ko njyewe nta muntu uzongera kunyara hejuru njyewe. Niba mudashaka gukora ibyo ngomba mbabwire, mwese mugende nuriya mugore ntari bunyinjirire mu rugo. Reka nze mwereke ngere ku muhanda gato, araza kumbona, urumva? Araza kumbona. Nawe araza ambwira aya masaha niba akura ibijumba, amasaha arenze angahe? Ntabwo ari uko njye banyita. N'undi munsi na mukecuru hepfo naramubwiye ati njye ntabwo ari uko banyita. Ntabwo ari uko.